Ngaho rero Macupa, hari ikintu nshaka kugira ngo ubwire. Ndakubwira rwose. Hari umubyeyi uza kunsura mu kanya, ndashaka ngo ujye kunzanira utuntu ku muhanda, uze utworoganize, ubiteke neza, apana bya bintu byawe byo kugenda ugashaka kubidurikamo, cyangwa se inyama naziguha ugasanga wazikoroye ukayuza ukambesha rwose. Ukagenda uzirumagura hafi. Ntabwo ubishaka. Ugiye guhaha, wumva guhaha, noneho wowe ikintu wakora uze ubiteke, utekane isuku, noneho nyuma yaho uraza. Bashyiramo n'isosi. Isosi uzi ukuntu bayiteka ku ruhande se? Yenda kwa kundi bateka bagashyiramo bya bintu byandi mutu. Ibyo ngibyo. Byabiri iyi munsi ndabijya. Wowe icyo nshaka, rwashira ukwirukanka ujye ku muhanda, uzane uteke vuba vuba kanya bageze hano. Ndagiye, boss. Ukoreshe iminota mikeya. 3 gusa. Ni sawa. Ndagiye. Si uko koko Mana, nshimye ko nahiriwe n'ubuzima bwiza. Se ababyeyi bacu bo bajyaga kuduta bafite ubwenge? Ubwo se bari bazi ngo nta mafaranga nzagira? Ariko Mana, mbabajwe na basaza banjye. Si basaza banjye, uwabanyereka gusa, uwabanyereka nkareba basi uko bameze, nkabasuhuza, urukumbuzi wenda rugashira. Si ubu uwasubira mu cyaro akajya kureba abo yasizeyo uko bifashe? Si ubu koko, ariko ndabyigaho ndebe ko ndi bwasubire mu cyaro njye kureba si bo bahiriwe n'ubuzima nkanjye. Sarikaho nibarije kave muri ibi bitekerezo byo gukora akazi k'abandi, kanjye gukarabya umwana badasanga adakarabye. Abuja noneho yanyica, asanze umwana we adakarabye yanyica. Kangende njye kureba nimba atanakubaganye. Yo mwana, aho ngaho uri yo mu agace ni wewe se mu bihembo sinapfuye ibihembo bihembo. Njye numva njye kwerekana amafaranga yanjye njyewe. Wewe. Nyakubahwa. Aha ngaha najyaritse. Wahora. N'agace. Ubuzima ni hatari. N'agace mbese ko niko nanga k'umuhanda. Ukoraga hasi wenda ngo ngirangire wenda na. Reka si njyewe ubu ngubu, njyewe tuvugana ubu ngubu rero mvuye guhaha, njyewe mvuye guhaha. None se mushuti wanjye koko? None ubuzima bwarahindutse, ubu nta no kwiteza abo mu cyaro. Nese nka usize mu cyaro, nese waje gukora iki nawe? Waje gukora iki muri Kigali nawe koko? Waje muri Kigali uje kwenda yica wa musore? Sha, inkuru yanjye ni ndende, nyikuve ntabwo kereka wenda twicaye nka hano nkayikubwira, nkagusobanura ukuntu byagenze byose. Uzi ko ababyeyi bacu bari baradutaye nyine, nanjye twariye ibyo basize, twagurishije imirima twarayimaze, nuko nanjye ndi gutunga abacu. Nuko ubwo uko byagenze, sister wanjye yahise aja gupagasa. Ubwo niba yarahiriwe n'ubuzima simbizi. Ubwo nsigarana na mwene mama umwe. Ubwo ndamusiga, ndavuga ngo reka nje gushaka akazi mu mujyi inaha i Kigali, ariko sinari nahazi no kuza ku itike. Nta nubwo naje ku itike, narategaga imodoka yahagarara ahantu ntazi ngahita mvamo, ngahita ntega indi. Nuko nageze inaha mu mujyi. Rero mushuti wanjye, ndi kumva byari birebi rero ngubu ko mbona gutya mvuye guhaha, nyine bose arambye ngo nuko ntakwiguta. Rero mushuti wanjye, rero bihembo rero nanagusiga aha ngaha, bose arambye ngo mbashe niba ndi kwirukanka mfite abashitsi. Rero reka tujane no kwa boss, rero mubwire ukuntu bimeze nyine, nakuzimanire turi kubona abana hondobereye wajyana akajya n'akavutse. Ndi kubona barahombanye, bajyana urupfizi rwashaje. Ah, ko yaza kubisi. Rero tugende, nanagusiga aha ngaha. Uko tugenda. Ndi kubona wambaye ibitatu, wajya wabaye umugore. Wahora ubwo waryohewe n'ubuzima. Jese kubona nyirasirimuzi bose bambaye inkweto. Mfana, ukuntu abaye. Nta ntabwo tugenda, tugende. Si uko ko kuva grand frère yagenda mu mujyi sinari namukubita ijisho. Utwo ashakishije ntitwamagawe tugasangira utwo. None ubu yaraginze, arayenda no ku ubu ntangiye no guhombana amatama. Dore ubu yararangiye. Ubu ngubu n'abarumuna banje bose ntabo nkiri kumwe nabo. Mana koko, ubu koko ndamushakira grand frère? Reka ntambike nje mu mujyi, nje kureba ko ndamubona. Ubu sinciye ko nce hano, nce hano. Umujyi ntawo nzi, ningerayo ndazimirirayo, ntawe ndamenya ibyanje ukuntu baranjana. Nta rangamuntu nari nafata ko ku Mana yanjye kanyureho. Clementine, urabizi igihe tumaranye ni kirekire pe, kandi ndabizi ko gihagije. Sibwo rero byambayeho, urabizi, ndabizi, ntabwo nakwirirwa mbisubiramo. Ndabizi. Ubwo rero hari ikindi kintu nari kukubwira. Hari umuhungu mfite dukundana. Bingo ese, mbega ukuntu ari byiza! Ndamufite. None si uwo muhungu atuye he? Umuhungu atuye muri hariya hirya, muri karitsiye hariya hirya. Uramuzi? Aya nawe. Ndayigize ngo uramuzi. Nzamubwira aze kunsura, tuzamubona. Ariko sha, ndi kumubwira tubare nyine akabyanga. Ntabwo yari yajya kunyereka iwabo, ntabwo nzi impamvu. None si uwo muntu atari kukwereka iwabo, ubwo uwo nguwo wowe wumva mwabana atakweretse imiryango? Icyo kibazo, ntabwo byakunda. None se ubu bizagenda gute? Nyine ndakomeza mbimubatize, numve niba bizakunda.